CPCR, umuryango nyarwanda uharanira uburenganzira bw'abakorewe jenoside n'abayirokotse, ukaba ushinja igihugu cy'Ubufaransa ubufatanye mu gukora jenoside no kutayihagarika no guhohotera abanyarwandakazi bitwaga abatutsi, ari byo babashinja bashaka kubamaraho gutsemba cyangwa se itsembabwoko. Muzi ko jenoside ni itsembabwoko, uzize umuntu ibye, umuzize uko yavutse, ukasa, ukateye, ubwenge bwe cyangwa se n'ibindi byinshi, ukamwirukana ahantu ari atuye, nicyo jenoside ivuze. Cyangwa se ugatsemba, ukicira kumara, nta mpamvu nzima, ntacyo yagukoreye, kubera ko utamukunze byonyine ukashaka kumumaraho. Iryo yicira kumara rero ryo jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Urabona ko yongeye kuvuga amakuru nk'aya magomba gukuramo n'ingofero, kandi nkabanza ngashimira intwari Fred Gisa Rwigema rugeze urugamba kure ayihagarika, nubwo wenda bitaje kugenda neza, byaje kurangira atabarutse. Rero umuryango ARG ndetse na CPCR ndetse n'impunzi 28 ziri muri leta y'Ubufaransa cyangwa se Republic of France, bukaba bushinja leta y'Ubufaransa ubufatanye n'interahamwe ndetse na FDLR, umutwe wateguye ndetse n'abaperezida bateguye jenoside. Ubwo turavuga Habyarimana. Bakaba rero bashinja leta y'Ubufaransa kudahagarika jenoside, gufata ku ngufu abatutsikazi cyangwa se abanyarwanda icyo gihe bakorerwaga iryo tsembabwoko. Bakaba bashinja kubafata ku ngufu ndetse no kuba barashinze ayo mabariyeri bakajya babasaba indangamuntu, ari nabo batumye hajyaho izo ndangamuntu, aribo bazanye uwo mutwe kuvuga ngo bashyire indangamuntu zanditseho Hutu, Tutsi na Twa nta Nyarwanda biriho. Bakaba rero barashyize imbaraga cyane mu kugenda basaba indangamuntu, bati wowe jyaha. Bakaba barabafashe ku ngufu, bakabasambanya batabishaka ku gahato, ndetse bakabikora babatunze n'imbunda, bamara no kubasambanya bakanabica. Urumva uwo mutwe rero uwo muryango ARG CPCR n'abo bantu 28 barokotse jenoside bari muri leta y'Ubufaransa, bakaba bari gushinja leta y'Ubufaransa ikaba igomba no gufatirwa ibihano bikakaye nk'abantu bafatanyije mu bwicanyi, mu itsembabwoko byahekuye u Rwanda. Ubwo rero uko urubanza rugenda rwatangije ubundi kuri 28 Mata, 28 kwezi kwa cumira Ugushyingo, Mutarama, Gashyantare, Werurwe, Mata, Gicurasi, Nyakanga, Kamena. Urwo rubanza rero rukaba rukomeje, rwatangiye ku munsi wa 4 w'iki cyumweru turimo kiri burangire uyu munsi. Uyu munsi turi ku cyumweru tariki 27. Ubwo rero uri tubara usubira inyuma, urubanza rwabaye kuwa 4, bw'ejo hari 26, kuwa gatanu hari 25, ubwo rwabaye kuri 24 z'ukwezi kwa 10 2024 nibwo batangije urwo rubanza. Amazina y'umwavoka wenda si ngombwa kugira ngo tuyavuge, si ngombwa kuyamenya, ariko mumenye ko bikaze. Leta y'Ubufaransa no kubyikuramo ni ikibazo, ariko ndifuza ko babacira urubanza kabisa rukakaye nk'abantu kabisa bahekuye u Rwanda. Kude chapeau, mukomereza aho kutukurikira. Iyi ni Nitwa Lion TV cyangwa se show, mukore subscribe cyangwa mwororere.